Iyi radiyo mwumva ni radiyo inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Bakunzi ba radiyo inkingi ndabasuhuje. Turi kuwa gatatu ku itariki ya 17 y'ukwezi kwa 4 mu 2019. Kuri uyu mugoroba rero tugiye kuganira na Joseph Mushyandi, turaganira na Caroline Ndereyehe, tuganire na Joseph Bukeye. Abo bagabo muzi n'abagabo b'inararibonye bari mu ishyaka FDI inkingi, turagira ngo tuganire nabo ku kibazo cyerekeranye n'uburenganzira bw'ikiremwa muntu mu Rwanda. Abanyamakuru ba radiyo inkingi nabo barahari, hari Primitive Mukarwego, hari Michel Niyibizi, hari na Jean Pierre Nkurunziza. Mwese rero ndabasuhuza. Reka dutangire icyo kiganiro cy'uburenganzira bw'ikiremwa muntu. Michel, ngira ngo wagerageje kureba ibibazo wabaza, watangira niwe duhaye indayabukuru. Murakoze Gaspard, nagira ngo mbaze Mushyandi Joseph uhugukiwe n'ibijyanye n'amategeko, mubaze niba yatubwira muri make amategeko yibanze arengera ikiremwa muntu mu Rwanda uko ateye, niba ahari cyangwa se adahari, akatusobanurira muri make ayo mategeko yibanze ajyanye n'uburenganzira bw'ikiremwa muntu. Murakoze Michel kuba umpaye ijambo. Mbanje kuramutsa abanyarwanda n'abantu bose bakurikira iki kiganiro. Muri iki gihe cy'icyunamo ndabasaba ko twafata umunota umwe tukazirikana abazize jenoside yakorewe abatutsi muri 1994, abazize ibyaha by'ubwicanyi bwakorewe abahutu, ari byo raporo mapping y'isi ibyaha by'ihonyorwa ry'ikiremwa muntu, ibyaha by'intambara n'ibindi byaha by'ihonyabwoko ryakorewe abahutu, tutibagiwe n'abandi bantu bose bapfuye, baba abahutu, abatutsi, abatwa ndetse n'abanyekongo guhera muri 1990 kugeza amagingo aya. Aba bose tubibuke tuzirikana ko bacujijwe amagara yabo imburagihe, bagacuzwa uburenganzira bwabo bwo kubahoze, gusigasira no kubahiriza ubuzima bwabo bwa mugenzi wawe cyangwa ubwawe bwite, nibyo nkingi itajegajega ihesha agaciro ikiremwa muntu, nibyo uburenganzira bw'ikiremwa muntu bushingiyeho. Turarebera hamwe amategeko amwe n'amwe n'ishyirwa mu bikorwa byayo. Amategeko mpuzamahanga twavuga nka Déclaration universelle des droits de l'homme, Pacte international relatif aux droits civils et politiques, la Charte africaine des droits de l'homme et des peuples n'ayandi. Ayo yose yashyiriweho kubungabunga no kurengera uburenganzira bw'ikiremwa muntu. U Rwanda rwashyize umukono kuri ayo mategeko, rwiyemeza kuyakurikiza ndetse ruyandika no mu itegeko nshinga rya Repubulika. Muri Déclaration universelle des droits de l'homme, ingingo ya 3 yayo ivuga ibyerekeranye no gusigasira no kurengera ubuzima bw'ikiremwa muntu, agaciro k'ikiremwa muntu. Iyo ngingo igira iti buri muntu wese afite uburenganzira ku buzima bw'igenge no ku mutekano w'umuntu bwe. Ingingo ya 5 yungamo igira iti nta n'umwe uzicwa urubozo cyangwa ngo ahabwe ibihano by'agashinyaguro binyuranyije n'ubumuntu bwe cyangwa bimutesekesha. Amategeko mpuzamahanga yita ku burenganzira bw'ikiremwa muntu yashyizweho n'umukono na leta y'u Rwanda, yemezwa n'ubutegetsi nshingategeko, yandikwa no mu itegeko nshinga ry'igihugu. Ingingo ya 12 y'itegeko nshinga iteganya uburenganzira bwo kubaho. Igira iti ubuzima bw'umuntu ni indahangarwa. Donc la personne est sacrée et inviolable. Leta n'ubundi butegetsi bifite inshingano zidakuka zo kubwubahiriza
kuwusigasira no kuburengera. ese Mushyandi itegeko nshinga uravuga ni iry'ubu ngubu riri mu Rwanda rwa Kagame na FPR ryavuguruwe mu 2015. Ingingo rero ya 13 y'iryo tegeko nshinga itsindagira ubudahungabanywa bw'umuntu igira iti leta ifite inshingano zo kumwubaha, kumurinda no kumurengera. Ntarambiranye ayo mategeko yose yashyizweho umukono anatangazwa na nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame. Urakoze Joseph Mushyandi. Ikibazo mfite ni uravuga uta amategeko ari amategeko mpuzamahanga ari amategeko yo mu Rwanda byose byahuriye mu itegeko nshinga kuko itegeko nshinga se buriya iyo u Rwanda rubyishe abantu bakavuga bati u Rwanda rwica uburenganzira bw'ikiremwa muntu, ninde ugomba kuvuga ati mwishe itegeko? Kuko ni amategeko y'igihugu, igihugu nicyo ni souverain gifite ubudahangarwa. Ninde ugomba kuvuga ko bishe amategeko arengera ikiremwa muntu? Bambe Mushyandi, Maître Mushyandi. Mu mategeko y'u Rwanda mu gitabo cy'amategeko mpanabyaha, amategeko y'uburenganzira bw'ikiremwa muntu ateganywa n'umutwe wa 9 w'igitabo cy'amategeko mpanabyaha ndetse n'umutwe wa 10 w'icyo gitabo. Rero ubundi ubushinjacyaha nibwo bushinzwe gukurikirana ayo mategeko iyo yishwe yarenzweho. Birumvikana rero yuko no mu rwego mpuzamahanga u Rwanda ruri mu nama mpuzamahanga ireba ukuntu ibungabungwa ry'amategeko areba ikiremwa muntu. No muri Nations Unies hari komisiyo ishinzwe ibungabungwa ry'amategeko ahungabanya uburenganzira bw'ikiremwa muntu. Rero iyo bigeze muri izo nzego, Nations Unies nazo zifite uburenganzira bwo gukurikira muri buri gihugu uko kirenze ku mategeko arengera uburenganzira bw'ikiremwa muntu, bukagiramo ijambo, bugatanga za raporo buri mwaka zerekana ukuntu amategeko y'ikiremwa muntu yubahirizwa muri buri gihugu kigize umuryango wa Nations Unies. Mbega nuko bikorwa mu rwego rw'ibanze, igihugu bwacyo gifite abakurikirana ayo mategeko, hanyuma mu rwego mpuzamahanga hari inzego izo ngizo mvuze zibishinzwe. Urakoze cyane Bwana Mushyandi. None se ko muri ayo mategeko yose u Rwanda rwasinyeho akaba ariho nawe bashinzwe kuyireba niba ashyirwa mu bikorwa, nanone wakitegeza gusanga uyu munsi mu Rwanda hari abantu baburirwa irengero, abandi bakicwa, abandi bakorerwa guhohotera ubuzima bwabo no kubabuza amahoro, abandi bakaburirwa irengero ku bushake bwa leta. Ese twavuga yuko izo nzego zose ubushinjacyaha bushinzwe kubishyira mu bikorwa badakora? Ese iyo miryango mpuzamahanga, izo komisiyo nazo zafunze amaso? Ese muri make wavuga yuko ayo bayica ku bwende? Ese biterwa n'iki? Mu by'ukuri biterwa n'uko ubutegetsi bwishyireho ayo mategeko ubwayo nibwo bwa mbere buyarengaho. Ndabaha ingero mu byo nari maze kubabwira, wenda nari nagikomeza. Tuvuge nk'ubu ngubu abagombye kubungabunga ubuzima bw'umuntu nibo ahubwo babuhutaza buri gihe. Mbaho urugero nko mu ijambo nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame yavuze tariki 5 Kamena 2014 yagiye i Nyabihu, yagize ati abazahungabanya umutekano w'igihugu tuzabafunga cyangwa tubarase ku manywa y'ihangu. Urugero nguhaye umwere uturutse bukuru, ubwo urabyumva. Umuntu yakwibutsa ko igihano cy'urupfu cyanaguye mu bitabo by'amategeko mpanabyaha mu Rwanda guhera mu mwaka wa 2007. Ese ubucamanza bumaze iki mu Rwanda? Mu yandi magambo,
ubucamanza bushinzwe guca imanza zirebana n'ibihe byabo. Nongera ngo urundi rugero, tariki ya 10 Werurwe 2019 mu mahugurwa y'abayobozi, Perezida Paul Kagame yasobanurira abanyarwanda ko Seth Sendashonga yapfuye kuko yari yarenze umurongo utukura. Seth Sendashonga yaguye i Nairobi mu 1998 hashize imyaka 21. Ese Paul Kagame ahabwa n'irihe tegeko uburenganzira bwo kurasa abantu akabavutsa ubuzima bwabo? Wenda abahanga mu mategeko kundusha bambwira se niba hari aho babonye iryo tegeko mu bitabo by'amategeko y'u Rwanda biha Paul Kagame uburenganzira bwo kwica abantu, kuba yabarasa ku manywa y'ihangu. Ese ahubwo umuntu yabwirwa n'iki igipimo cy'umurongo utukura avuga yahoye Seth Sendashonga? Rero ngasanga abantu, urumva Paul Kagame niwe washyizeho umukono ku mategeko, ku itegeko nshinga, arishyikiriza abanyarwanda, asaba yuko rigomba kubahirizwa, avuga ko abantu bose bareshya imbere y'amategeko y'u Rwanda. Hanyuma arahindukiye aravuga ngo abazayarengaho azabarasa ku manywa y'ihangu. Ibyo bintu ntabwo byumvikana. Nakomeza mu matwara y'ishyaka FDI inkingi, twe duharanira ko igihugu cyacu cyatera imbere kikagendera ku mategeko, ubutegetsi bukita by'ukuri ku nyungu za rubanda kandi bukarengera buri muntu nta vangura. Kuri FDI inkingi, umuntu ku giti cye agomba kumva ko afite agaciro, ko afitiye igihugu akamaro, ko atanga umuganda wo kubaka igihugu adahagarikiwe n'ikiboko, ko ibyo akora byose abikorana ubushake budatewe n'ubwoba bw'irivuza umwami. Mu ntego duharanira ibyo birimo. None se abayoboke ba FDI inkingi bakomeje kwicwa barazira ko barenze uwuhe murongo? Muri abo bayoboke twahera no kuri Habarugira Yohani Damascene, Iragena Illuminati, Mutuyimana Anselme, turi bugaruke no kuri Twagirimana Boniface waburi birengero kandi ari mu maboko ya leta hashize amezi 6. Ibyo rero ni ikibazo gikomeye cyane, cyanatumye ntekereza yuko iyi ngingo tugomba kwigarukaho inshuro nyinshi zishoboka, kuko amategeko y'u Rwanda gusaba FPR ngo yubahirize amategeko ariyo yashyizeho, kandi abayica ari abantu bo muri FPR bari ku butegetsi, kubabwira ngo nibakomeze ngo nibayubahirize, dusa nkaho turimo gukina umukino, ni nko kwigira igitatu gase. Muri makeya nabandekeye aho ngaho, urumva ko hari ikibazo gikomereye igihugu cyacu, gikomereye u Rwanda. Murakoze gusobanura muhaye ku bijyanye n'uburenganzira bw'ikiremwamuntu, ariko hari ikibazo kindi nagira ngo mbabaze mbere y'uko murangiza kuri bijyanye n'uburenganzira bw'ikiremwamuntu. Mu Rwanda hari ibintu byinshi bihavugwa, cyane cyane ku bijyanye n'uburenganzira bwa muntu, ku bijyanye no kugira aho umuntu atuye. Kera twari tuzi ko umuntu agira icyo bitaga ingarigari y'abasekuruza, ukaba uzi ko ari isambu y'abasekuruza bawe, nta muntu ushobora kuza kuyivogeraho. Ariko ubu ngubu hari ikintu cyaje cyo kuvuga yuko amasambu yose ngo ari aya leta, ko n'izo ngarigari z'abasekuru abantu bagomba kujya bazisorera, kandi babone ko hanze imisoro, kubera ko tuzi ko abanyarwanda benshi nta bushobozi bafite, ayo masambu azajya agenda akaba aya leta. Nk'ibyo ngibyo mwabitubwiraho iki mu bijyanye n'uburenganzira bw'ikiremwamuntu? Ubundi hari n'ikindi kibazo nagira ngo mbabaze, kubera ubusumbane bw'abanyarwanda buhari n'ubukene, hari abantu benshi badashobora kwivuza nubwo bashyizeho biriya bya mituweli, kuko hari benshi batashobora kuyitanga, niyo wayitanze ntabwo iba ihagije kugira ngo ugende bashobore kukuvura. Hari abantu benshi rero batajya kwa muganga kubera ubukene. Hari n'ikindi nagira ngo mvuge n'ibijyanye n'uburenganzira bwa muntu, hari abantu benshi badashobora kwiga, cyane cyane nk'urubyiruko rwabukomeza amashuri yisumbuye cyangwa za kaminuza, noneho bakababwira bati nubwo tubahaye byose ariko mugomba gutanga n'amafaranga, ntabwo byose yabihagije nk'iyo bagomba kujya kwiga mu mahanga. Ugasanga rero hari abantu benshi
batazajya bashobora kujya kwiga kandi hari igice kimwe cy'abanyarwanda kizajya gishobora kujya kwiga. Ubwo sibyo ngibyo mwabisobanurira gute ubwo burenganzira bwa muntu bwa buri wese bimaze kubabaza? Yego urakoze Primitiva. Icyo kibazo ni ikibazo gikomeye gishaka yuko ndetse abantu b'impuguke nko mu bibazo byerekeranye n'ubukungu banyunganira. Nasaba nka Bukeye turi kumwe yuko yakumera igisubizo kuri ibyo bibazo byawe. Ariko hari na Ndereyehe ushobora kutubwira kuri biriya byerekeranye no kunyereza imitungo y'abantu, kuko burya ngira ngo nongere mbyibutse nkuko Primitive bivuze, uburenganzira bw'ikiremwamuntu ntabwo bugarukiye hariya aho umuntu batagomba kumwica, aho umuntu batagomba kumufunga, ariko umuntu burya afite n'uburenganzira ku mutungo we, afite uburenganzira bwo kwiga, afite uburenganzira bwo kwivuza. Ibyo byose ni ibintu by'ikiremwamuntu ngira ngo Primitive nicyo ashaka kugarukaho. Reka duhere kuri Bukeye hanyuma turi bugaruke kuri Ndereye. Murakoze Gaspari. Nibyo koko ikibazo Primitive abajije nibyo, ntabwo uburenganzira bw'ikiremwamuntu buhagararira ku buzima gatozi gusa cyangwa ubuzima la vie, ibyo bita integrité physique. Hari ibintu mu muryango w'abibumbye bita ngo uburenganzira ku bukungu, imibereho myiza y'abaturage ndetse n'umuco, ari byo bita les droits économiques, sociaux et culturels. Ubwo rero ikibazo cye nkaba numva ari kuvuga tese mu Rwanda ibyo bintu biteye biti. Nahera ku bukungu, nkavuga ibyerekeye gusaranganya ubukungu, kuko nabyo ni uburenganzira buri muri ayo mategeko mvuze y'umuryango w'abibumbye, nibyo bita non discrimination dans l'exercice des droits économiques. Ubwo ni nko kutaronda ukurikije imibogamire ya politike, ukurikije uturere cyangwa ibindi. Nk'iyo urebye rero mu Rwanda, ikintu kigaragara abahanga mu bukungu bashyizeho cyitwa coefficient de Gini, sinabona uko cyita mu Kinyarwanda, ariko ni nk'igipimo kigaragaza ukuntu ubusumbane mbese mu gusaranganya umutungo w'igihugu. Icyo gipimo kiva kuri 0 kikagera kuri 1. Iyo uri hafi ya 0 ni ukuvuga ko ibintu byifashe neza, nta busumbane bukabije buhari. Iyo ugana kuri 1 cyangwa se ku ijana ni ukuvuga ko ubusumbane bukomeye. Iyo urebye rero mu Rwanda usanga icyo gipimo kiri mu biri hejuru. Mu Rwanda bafite igipimo cya 45%. Kugira ngo yenda umuntu amenye aho turi, nababwira ko nko muri Uganda ari 42 gusa, ko muri Congo ari 42 gusa, ko muri Kenya ari 40, ko mu Burundi ari 37, ndetse no muri Tanzania. Ubwo rero ni ukuvuga ko ugereranyije n'ibihugu byose bituranye n'u Rwanda, ubusumbane mu Rwanda buri hejuru cyane, burakabije. Nkaba nakwibutsa ko icyo gipimo cyari hasi ya 28 mbere y'uko buriya butegetsi bwa FPR buza. Ikindi mu bukungu, nk'irye abantu bita ngo ba rwiyemezamirimo mu Rwanda, usanga nta muntu n'umwe ushobora kubona ari rwiyemezamirimo adafite ikarita y'icyama, atari muri FPR, atazwi, adatanga umusanzu ukomeye. Abadafite iyo karita ntabwo bashobora kubona icyo kiraka cyo kuba rwiyemezamirimo. Iyo urebye amasoko ya leta, ibyo bita mu Gifaransa adjudication, ayo masoko abonwa nande? Ayo masoko abonwa nanone n'abantu bo mu cyama. Ibyo rero bikaba binyuranye n'ikindi gika cyo mu mategeko kivuga byerekeranye n'uburenganzira ku kazi. Umucuruzi ujya muri izo za adjudication ntabone isoko, ubwo burenganzira bwe ku kazi buba bukinagajwe. Ikindi kibazo nagarukaho ni ikibazo cyerekeranye n'imyenda. Yenda abantu bashobora guhita babona ko ari uburenganzira, ariko iyo leta ifata imyenda igakuriya, iyo myenda ikaba izishyurwa n'abandi, ibyo nabyo ni ukukinagaza ubwo burenganzira bw'abantu bazagomba kwishyura ibintu wowe wafashe batazi nuko wakoresheje. Nk'ubu iyo urebye mu Rwanda usanga igipimo kigeze kuri 37 by'umutungo wose w'igihugu ubu ngubu n'umwenda.
wareba guhera mu mwaka wa 2012 kugeza ubu ngubu ugasanga uwo mwenda wariyongeyeho 88 n'ibice 48. Ni byinshi rero. Bashobora kuvuga yenda bati nta gitangaza kirimo kubera ko ibyo bita mu Gifaransa taux de croissance ari hejuru cyane, yenda ayo mafaranga yabariho yagiye. Ibyo nabyo birimo irindi tekinika kuko nabyo urebye imibare neza ugahandura imibare itangwa n'ikigega mpuzamahanga cya Banque Mondiale, usanga biriya bavuga by'ibitangaza byo mu Rwanda cyangwa miracle économique ntayihari. Kubera ko niba nk'imibare yo muri mwaka wa 2017 niyo mfite, niba mu Rwanda bavuga bati habaye taux de croissance y'ibice 5.93%, urareba ugasanga muri Tanzania bo bafite ibice 6.58%. Ubwo murumva ko birenze ibyo mu Rwanda. Muri Kenya bafite ibice 6%. Ibyo bitangaza rero bavuga nabyo ntabwo byagombye gusobanura iyo myenda irengeje urugero byafashwe. Ikindi kintu nacyo bajya bakunda kuvuga, mu Rwanda kuva kera twari dufite taux de croissance irenze iby'abaturanyi. Nk'ibyo bavuga ngo mu Rwanda ngo ngubu ngo bagira ngo ku 10, narebye mu mateka y'u Rwanda asanga muri za 76 taux de croissance mu Rwanda yigeze kugera ku bice 19 n'amasantime 50%, ndetse no muri za 80 twageraga kuri 11 na 87. Ntabwo rero ari bitangaza ubu ngubu kuvuga ngo ku butegetsi bwa FPR bagera kuri 5. Ikindi cyerekeye uburenganzira bw'ikirema muntu nacyo kidakunda yenda kuvugwa bihagije, nibyo bita mu muryango w'abibumbye le droit à l'alimentation, ni nk'uburenganzira mbese bwo gufungura. Ntabwo bivuga ko leta igomba kugaburira abantu bose, ariko leta ntabwo igomba kuba ikibazo mu gutuma abaturage batabona ibyo gufungura. Niyo ubuzabuza abazunguzaji ukababuza kujya gushaka icyo kugaburira abana babo, icyo gihe ukinagaje ubwo burenganzira. Iyo ubuze umuturage gusarura ku bihingwa bye ngo agomba kuzategereza kubijyana muri koperative, icyo gihe ukinagaje ubwo burenganzira. Iyo ubuze umuturage kugurisha imyaka y'abashatsi, ibyo nabyo uba ukinagaje uburenganzira bwe. Ikindi kintu nacyo kiri muri ariya mategeko mpuzamahanga yerekeye uburenganzira ku bukungu, imibereho myiza n'umuco, ni cyerekeye ibyo bita uburenganzira bwo gusengera aho ushatse, liberté de culte. Mu Rwanda ubu ngubu ikigezweho ni ibintu byo gufunga za kiliziya. Mwumvise ko leta yavuze ngo ni ukubera ngo isuku, ibyo bita rezegu, ngo ntabwo za egu zihagera. Ese ko ari inshingano ya leta aho gufunga izo za kiliziya kuki batagenda ngo izo za egu bazigeza aho hantu? Ese bategereje imyaka 25 kugira ngo babone ko izo za egu zitagera aho ngaho? Ese kubona mu kugenda bafunga aho abantu basengera usanga nabyo harimo akantu kameze nka karonda shaka yenda, kubera ko hari abantu baririmba ubutegetsi ntibahafunga niyo haba hatari isuku. Mwabonye ibibazo byagiye biba mu bantu b'abayisilamu bavuga ngo ni ba Al-Shabaab, wakurikirana ugasanga ahubwo ari uko bari mu gihande leta ikeka ko kitayishyigikiye. Ibyo byarabaye. Hari uburenganzira mu kuvurwa, soins de santé. Bavuga ibya mituweli, yenda ubwo bya mituweli byo ntabwo umuntu yabivuga ahangaha byo birebire cyane. Gusa ikintu yenda umuntu yavuga nuko biriya bya mituweli birebeye hafi usanga bigarukira kuri za centre de santé. Iyo ufite uburwayi busaba ko uva kuri centre de santé ukajejura muri mu bitaro bikomeye, icyo gihe les droits wari ufite za mituweli zimwe zihita zihagararira aho ngaho. Niba ugiye kureba umuspecialiste, droits za mituweli zigomba guhagararira aho ngaho kereka iyo wabonye uburenganzira budasanzwe. Ikindi kintu nacyo kibangamiye uburenganzira ni ikintu bita ngo territorialisation. Bivuga iki? Bivuga ko niba ufite mituweli yo ku Kibuye ukagirira gisidi Kibungo,
icyo gihe ugomba kujya kwivuza ku kibuye kereka ubonye uburenganzira budasanzwe. Niba rero uri umuntu wakomeretse cyane, igihe uzajya kubonera ubwo burenganzira budasanzwe uzaba washizemo akuka. Icyanyuma nagarukaho ni icyerekeye uburenganzira à l'éducation, droit à l'éducation. Ubwo nabwo ni uburenganzira bukomeye cyane. Ikintu gikomeye mu Rwanda baravuga ngo bafite amashuri menshi, abantu baratsinda ari benshi, ariko bakibona ikintu gikomeye. Hari ubushakashatsi bwakozwe n'umuryango wa CR, basanga mu mashuri muri za imyaka ya 2000 itangira, ku mashuri 31 yari i Kigali, amashuri 4 gusa niyo yari ya leta. Ubwo ni ukuvuga ko amashuri 90% mu mujyi wa Kigali, dufasheho urugero, yari aya privé. Aya privé se abantu bashobora kubona amafaranga yo kuyariha bangana bati. Ni ukuvuga ko bwa burenganzira bavuga ko ushobora kujya kwiga ni ukujya muri ariya 4 asigaye ku ijana gusa, nayo washoboye kubona amafaranga yo kuriya amashuri. Ubwenda naho hari igihe leta ishobora kuvuga iti nta mikoro makeya. Ntabwo ari byo, ntabwo ari amikoro makeya, kubera ko imibare rimwe na rimwe barayihisha, ariko imibare mfite nuko imari igenerwa ingabo n'inzego z'iperereza igeze kuri 48% z'imari z'ingengo y'imari yose ya leta. Amafaranga agenerwa uburezi ntabwo arenze 11. Murumva ko ari ikibazo cy'ubushake, ntabwo ari ikibazo cyo kubona amafaranga. Ubwo yenda nagiye mbinyuramo, twazagira igihe cyo kongera kubigarukaho, ariko nongere nsindagire ko ntabwo burenganzira bugomba kugarukira gusa ku buzima, kuri integrité physique, bugomba kugera no kuri ibyo bindi byose, kuko nabyo biri muri ari amategeko mpuzamahanga, kandi nayo u Rwanda rwayashyizeho umukono. Murakoze. Urakoze Yozefu. Nagira ngo mbaze ndereye he, hari burya n'ikibazo cy'amasambu, umuntu burya afite uburenganzira ku isambu ye. Karo. Urakoze Gaswa. Bukeye byinshi abivuze, ntabwo ndabitindaho. Hari ikindi kiganiro nzakora ku cy'ubuhinzi, buriya niho nzagaruka ku ngingo nyinshi. Cyakora nagira ngo abatwumva nyine bibuke ko hari nararoye kuri za murandasi, hari ririya tangazo mpuzamahanga Mushyandi yavuze ryo kuwa 10 Ukuboza 48, mu ngingo yayo ya 25 ivuga ko umuntu wese akwiye ikimubeshaho neza, we nabo mu rugo, cyane cyane mu byerekeye imyambaro, ibyo kurya, aho atuye n'ibyo kwivuza, mbese ibyangombwa byose ngo umuntu ashobore kubaho. Urumva rero ni uburenganzira fatizo. Nta igihe udafite uburenganzira bwo kubaho udashobora kubaho. Ubundi burenganzira bwose ariho bukomoka, nta burenganzira nyakuri bufite. Kuri icyo kibazo rero umbajije cyerekeranye n'amasambu, nibyo koko uburenganzira bwa mbere politike ya FPR yishe, ari nabyo FD ivuga ko izakosora iramutse ifashe ubutegetsi, nuko ubu ngubu nta muntu ukigira isambu ye ngo ayigire nk'igikoresho ngengabukungu cye ashobora gukoresha uko abyumva we, kugira ngo imutunge nk'umuryango we. Ntabwo navuga ngo yenda ari amategeko yerekeranye n'ubutaka yose arakocamye, kuko hagomba amategeko akumira kugira ngo abungabunge ubutaka, kuko ni umutungo kamere w'igihugu. Ariko ibyo kuvuga ngo umuturage agomba guhinga byanze bikunze icyo leta itegetse, urumva ko aho ngaho ubumwimye uburenganzira bwe bwo guhitamo ikintu cyaramira umuryango. Buke yavuze ibyo kubuza abantu gusarura. Ejo bundi hari itangazo nabishyize no mu gitabo cyanjye, hari itangazo ryasinyweho rwose n'ubutegetsi, bavuga ko
nta muturage ufite uburenganzira bwo guca ikigori mu bigori yahinze ngo acyotse, agomba gutegereza ko bizera bikuma akajya kubigurisha muri koperative. Urumva rero, tekereza abaturage bari mu karere bategetse guhinga ibigori, akaba ari badashobora guca ikigori kugira ngo baramire umwana bacyokereze umwana. Arabyumva. Niba nta n'ikindi bashobora guhinga, urumva ko gutegereza ibigori ukazajya kubigurisha ukabona kugura ibindi bishobora kugutunga, nta kubangamira uburenganzira bw'ikiremwamuntu bitari ibyo. Hari n'ahandi rero mwagiye mubibona mu matangazo menshi no mu nyandiko nyinshi, aho bagenda bakarandura ibihingwa by'umuturage. Ibyo bihingwa by'umuturage yabiteye bareba birakura, byagera nko hagati bakagenda bakabirimbura ngo baje kuhakora indi mirimo, kandi ntibamuhe ikintu kimuramira, cyangwa ngo yahinze ngo ibitemewe n'amategeko. Ndumva aho ngaho rwose ni uburenganzira bukomeye bwo kubaho bwa buri muntu buba bubangamiwe. Iby'isambu byo ni ikibazo gikomeye, kuko mu iteruriro baravuga ngo ugomba gukoresha ubutaka uko leta yabitekereje. Waba utabukoresheje gutyo bakabukwaka bakabuha abandi. Urumva rero ko muri icyo gihe niba bagutegetse ibintu bitari byo, niba uhinze ibintu bitari byo, bafite uburenganzira bwo kuza bakabikwaka, ahubwo ntibanagusigire n'ingobyi y'urugo. Urumva aho ngaho rero ni ikintu rwose gikomeye, ntaho bitaniye no gufata umuntu bakamushyira muri kasho bakamwicisha inzara. Nibyo koko ibyo mwavuga ko uburenganzira gusa atari ugukubita umuntu, atari ukumuhonyora, atari ukumubuza gukora politike. Bashobora guhonyora uburenganzira bw'ikiremwamuntu cyane cyane mu byerekeranye n'abahinzi. Rero muzi ko ubu ngubu ni 90%. Iyo bundi nabonye na Gaspari hari ibyo yatugejejeho nk'abantu b'ibungo, bakavuga bati ni mu karere gahinga urutoki, ariko yajya kwenga urwagwa rwe bakamubangamira, ngo kereka ngo abonye ngo uburenganzira, kandi uwo muntu afite uburenganzira busesuye ku isambu ye no ku musaruro. ngo babyita ngo bagomba kumubeterera. Kumubetera ariko ni ukumuca amafaranga ari muri kiriya gihugu n'igitangaza. Karo wakomeza. Niyo mpamvu rero urumva iyo abantu bavuga nyine ngo ntabwo ngo politike, ngo ntibazivanga mu bya politike, ngo politike nta kibabwiye. Urumva ikibazo cya politike nuko politike niyo ishyiraho amategeko ashobora kurengera cyangwa kubangamira uburenganzira bw'ikiremwamuntu mu bice byose by'ubukungu bimureba. Ayo mategeko rero ashyirwaho nyine n'abashinga amategeko, aribo bita abadepite n'abandi. Uzi ko no mu Rwanda ubu ngubu nyine kugira ngo umuntu atorwe nibo bategeka uko ashobora gutorwa, nibo bategeka ushobora gutorwa. Bagenda rero kubera yuko nta burenganzira abaturage baba bafiteho, nk'abo mwumvise abantu bahinga ibirayi bikaborera mu murima, ngo bagomba uburenganzira bwo kugira ngo bazasarure ibirayi. Urumva biteye isoni n'agahinda. Aho ngaho rero politike niyo mpamvu igomba guhinduka, ariko birumvikana ko FPR atari izabihindura, kuko yayishyiriyeho icyo ngicyo kugira ngo ibone uko isahura igihugu, ibone uko ikinagaza abantu. Ubwo rero nta kindi gisigaye uretse kuyivanaho ubwayo, hagajyaho andi mategeko mashya. Murakoze. hari akabazo nagira ngo baze Mushyandi, kuko mwese mumaze gusobanura uko ikibazo giteye ku bijyanye no kubungabunga ubuzima bw'umuntu. Ese ni iki cyakorwa cy'ingenzi kugira ngo ibintu bihinduke mu Rwanda? Ni Mushyandi urasubiza cyangwa ni njyewe ukibajije?
urakoze Michel. ibyakorwa Karoli amaze gutanga umuti w'ibanze w'ingirakamaro, ariko ntibibujije yuko nyine n'amategeko yanditse mu mburo arahari koko, ariko ntiyubahirizwa. Ubutegetsi bwagombye rero kuyubahiriza, kandi ubwo butegetsi nibwo buyarengaho ntihagire inkurikizi. Aho niho hari ikibazo gikomeye cyane. Ubundi ni uburenganzira bwa buri wese bwo kuvuga ikimubangamiye, atikanga ko bamunyereza, atikanga ko bamwicara urubozo, atikanga ko bamuhotora. Murabona nkuriya muri Imana Nseri biteye agahinda, birababaje. Donc buriya ubutegetsi buriho buboneye, ntabwo twagira ikibazo nk'ikiriho ubu. Ngubu biteye agahinda gakomeye kubona leta ya FPR itagaragariza abanyarwanda aho ifungiye Twagirimana Boniface, visi perezida wa mbere w'ishyaka FDI, yarigishije kuva tariki 7 Ukwakira 2018 kugeza uyu munsi, kandi yari mu maboko yayo muri gereza y'Umutamenwa ya Mpanga. Abamunyereje barazwi. Ni iyihe mpamvu ituma ubushinjacyaha butabakurikirana? Ese minisitiri w'ubucamanza yabikoze wiki? Ibyo byose ni ibibazo tubonera igisubizo. Birakomeye rero, uburenganzira nk'uko bamaze kubisobanura, si uburenganzira bwo kubaho gusa, hari ubwubahane, hari ukwihanganirana. Nibyo nkingi nyakuri izatuma twubaka igihugu cyacu. Nagira ngo nanjye mbaze gato Bwana Bukeye, nk'uko yabidusobanuriye cyane mu buryo busobanutse bwumvikana. Ese iyo leta igumye kwica abaturage gutyo, abaturage batabarwa nande, barenganurwa nande? Cyane cyane ko tubona bimaze kurenga umupaka, niko nabyita. Urakoze Jean Pierre. Igisubizo nkeka ko n'abandi bagiye bagikomozaho. Nkeka ko mbere yenda yo kukitanga ku buryo butomoye, mbanze ngaruka ikibazo gikomeye kiri mu Rwanda nuko nta burenganzira abaturage bafite bwo kurega leta igihe bigaragara ko ari leta yabyinagaje uburenganzira bwabo. Muzi ko no mu rwego mpuzamahanga cyangwa se mu rwego rw'akarere, umuntu yashoboraga kugenda akajya kurega iyo leta muri ruriya rukiko rwa Arusha, ariko wabonye ko ikintu cya mbere leta yakoze ari ukwivana muri ruriya rukiko no kwambura abaturage uburenganzira ubwo aribwo bwose bwo kuza kurega iyo leta. Uburyo bundi rero bwaba busigaye ni mu gihugu. Mu gihugu ngira ngo mwabonye ko abacamanza iyo umuntu agejejwe mu rukiko akavuga ati barankubise, nakubiswe na polisi ya leta, nakubiswe na serivisi z'umushinjacyaha, ndetse ndaka uburenganzira mwebwe mwabacamanza mwe kugira ngo mbereke ibisigisigi by'iryo yitwa rubozo. Nta mucamanza n'umwe utinyuka kukwemerera, baravuga ngo ntabwo aricyo cyabazanye. Ubu kumva ko ikibazo leta yabaye indakoreka, nta muntu ushobora kwitabaza urwego urwo ari rwo rwose. Twagize ibibazo muri bariya abantu bacu bafunzwe, twitabaza iriya komisiyo ishinzwe uburenganzira bw'ikiremwamuntu, bagiyeyo bavuyeyo bararusha bararumbira kubera ko bari wabonye ko ababikoze ari leta. Ukavuga uti rero abo baturage barenganurwa nande? Iyo urenganwa na leta nta kindi kiba gisigaye abo baturage, ntabwo uburenganzira rega leta y'igitugu nk'iriya igira cyangwa ibikuzanire ibuguhereze. Ubwo burenganzira buraharanirwa uko abandi bari mu kubigenza, uko muri za Sudani bari mu kubigenza, uko muri Algeria bari mu kubigenza, uko muri za Egypte babigenje, n'ahandi. Inzira niyo iyo ubutegetsi budashatse kumva mu mahoro. Ntabwo abaturage, inzira ni ebyiri: wemera upfukame bagutoteze bagukande, cyangwa se uhaguruke uharanira uburenganzira bwawe. Ibyo rero abaturage nibo bagomba guhitamo inzira ibabereye.
gusa twebwe tubona buriya butegetsi ukuntu bwagiye bwifata kuva bwageraho muri iyi myaka 25 dukeka ko butazagira burya ngo bukanguke aba ari bwo buhubwo burengera abaturage ntabwo tubikeka. Urakoze Yosefu Bukeye, urakoze nawe Yosefu Mushyandi ndetse na Charles Ndereyehe. Ndagira ngo mbwira abatwumva ko aba barwanashyaka ba FDI inkingi bakuriye FDI inkingi abenshi bazajya bakomeza bagende batugezaho ibiganiro byerekeranye n'akarengane abanyarwanda bagenda bagirirwa kuko nicyo kujya muri politike bivuga. Nkaba rero mbashimiye n'abanyamakuru ba radio Inkingi, Primitive Mukarwego, Michel Nibizi na Jean Pierre Nkurunziza. Abari badukurikiye rero murakoze ubwo naho ubutaha.